Turasuhuje bakunzi b'inyigisho za Torocho Channel, tuza Channel inyura online kuri internet birumvikana. Tukatubagezaho inyigisho zigiye zitandukanye, zibigisha ubuhinzi bukoranye ikoranabuhanga rigezweho, ubuhinzi butanga umusaruro, ubuhinzi washoramo amafaranga yawe kandi bukaguha iki, bukakungukira. Hano rero dukunze kuvuga ibya torotoro. Torotoro hari abahinzi bakeya, ntabwo ari benshi, bibwira yuko torotoro umurimo wayo ari ukurima, ari ugusanza, bikarangiriraho mbega. Kandi buriya niba muri nka koperative mufite torotoro, biroroshye yuko mwacomekaho n'utundi tumashini tugiye dutandukanye, kandi natwo tukabahereza umusaruro, cyane cyane kuko utwo tumashini nta nubwo tuba tunahenze. Tuvuga muri nka koperative y'iki ihinga ibigori, ariko ugasanga nko guhungura ntabwo muri kurindira gufata ingendo ndende cyane mujya ahandi hantu mugira gute. Kandi iyo torotoro yanyu biroroshye kuba mwagura imashini ihungura ibigori mukaba mwacomekaho hanyuma mukayikoresha. Uyu munsi rero niyo tugiye kureba ho muri rusange. Muri kumwe nanjye Niyota Jonathan, nkaba ndi umwarimu muri Rwanda Polytechnic IPRC y'Amajyepfo cyangwa se IPRC ya Huye. Mwibuke gukora subscribe kugira ngo mubone n'izindi nyigisho zose zagiye zitambuka mbere, ndetse muzashobore no kubona izindi nyigisho zizaza mu minsi iri imbere. Murakoze. Ubundi rero iyo bavuze guhungura twumva ibintu ni igikorwa cyo gufata imbuto yawe cyangwa se igihingwa wahinze ukavanaho imbuto ukeneye. Uze ngo sinzi ukuntu none navuga mu Kinyarwanda, mbega tuvuge nka kwako nimo wabona iki kigori nyine kireze ukuraho igishishwa hanyuma za ntete kuzivanaho, kwako ndi bazivanaho, iki twita guhungura. Ubundi guhungura rero ushobora gukoresha intoki, birumvikana ubwo ni uburyo nyine abantu nyine wenda badafite iterambere cyane wenda bakoresha, barafata wenda nk'igitebo wenda gifite ukuntu kiteye bagakoresha igitebo bagahunguzaho. Urumva nabwo ni uburyo nyine giciriritse. Hari abafata wenda hari akumba gatoya abahinzi wicaraho ugashyiramo ikigori ugatangira ugakaraga, ariko urumva nako ntabwo atanga umusaruro mwinshi cyane kuko usanga katarenze ibiro 25 kuki ku isaha uri kugahungurisha. Mbega urumva ntabwo uburyo bwose buciriritse ntabwo budufasha cyane, kandi twebwe turi gushaka ubuhinzi buteye imbere, cyane cyane noneho iyo ufite nka torotoro noneho byo biba biri n'akarusho, kuko ushobora gucomekaho iyo mashini ihungura bikakubyarira iki umusaruro wo hejuru. Gusa twibukiranye yuko nanone hari iki, hari uburyo butandukanye bwo kugera gute bw'izo mashini, birumvikana uburyo butandukanye kuko buriya hari icyo twita design y'iki, design y'izo mashini, cyane cyane wenda abahanga bakoresha engineers bakoresha icyo twita solid work rero ni ntuza ni urufatanye rwa computer aided design na computer aided engineering, ku buryo bibyara solid work noneho abantu bagakoramo ikintu iyo mashini nyine, birumvikana. Iyo mashini rero ihungura, hari abagiye bakora design wenda ugasanga afashe nk'igare arabikoze agashyiraho icyo twakwita igihungura nyine, birumvikana, akazajya ashyiramo ikigori agahungura. Ariko hano wenda tujye hehe kuri torotoro. Duhere kwenda ko kuri torotoro ifite amapine abiri, bivuze ngo ya moteri yayo mubona ifite horsepower byuze nka 12, hari ifite 15. Aha ngaho rero uzasanga ufata iyo moteri nyine, birumvikana, ugacomekaho icyo twita amakuruwa cyangwa se amaberte, hanyuma ukaza gushyira kuki kuri ya mashini yawe ihungura, mu ndimi z'amahanga twise meshera cyangwa se mestresha, hanyuma ugahungura. Tuvuze ngo kuri powatira mwayikoresha, niba muri koperative mufite powatira mushobora gukoresha iyo moteri yayo mugacomekaho, hanyuma mukazajya gute mukazajya muhungura byoroshye.
hanyuma rero hari ubundi buryo bwo kugira gute bwo bwa design cyangwa se ubundi buryo bugira gute bukoreshwa no uburyo bwo gufata nyine noneho meze shera cyangwa se imashini ihungura ukayicomeka kuki kuri tractor aho mwana muko twahere twakarere tubivuga iyo meshere yacu ubundi ibintu byabigize ni bipande bigiye bitandukanye uze ngo hari kinjiramo nyine ibyo bigori hari cylindre ibirimo imbere icometseho utuntu tw'utwuma aritwo tugize gute tugenda tugira gute duhungura ubundi tugenda dukubita nyine ibyo bigori hanyuma hakaza n'igice cyo hasi cyitwa concave cyangwa se cya kindi cyo gitoboye ibigori gira gute binyuramo akazaho na ventilateur cyangwa blower yayo igira gute igenda ihuha imyanda yose ishobora kugira gute ishobora kwivanga na za ntete hanyuma hakaza n'igice ya za ntete zacu zigira gute zisohokeramo hari igice noneho ibitiritiri nabyo bisohokeramo n'igice ya bintuza byose bya micafu nyine igira gute igenda isohokeramo uze ngo icyo ni igice cy'iki cy'amezi hanyuma ariko iyo cylindre mbabwiye icometseho utuntu tw'utwinyo ihabwa imbaraga n'iki ihabwa imbaraga n'icyo twita universal joint. Universal joint rero uragenda ukayicomeka he ugacomeka kuri torotoro yawe inyuma hari akuma kaba kikaraga kitwa PTO shaft ukagacomekaho ukaza ukagira gute ugahita ucomeka n'iki no kuri iyo maze shera yawe hanyuma igatanga ubwikarage ubwo bwikarage rero hari icyo twita RPM ubundi dukoresha RPM ya 540 uze ngo RPM ubundi ni ebyiri kuri iyo ntuza kuri torotoro yawe hari igihumbi hari na 540 iyi mashini yacu ihungura rero tuzakoresha 540 ukaza ugacomekaho neza nyine nk'uko byagenwe hanyuma izo mbaraga zivuye kuri torotoro zikaza zikajya hehe kuri ya mashini yacu ihungura bitewe n'ikina y'amakuru noneho bigenda bihanahana bikagenda bizunguza ya cylindre ishyiramo ibigori paf uri kubita hanyuma tukagira gute tukabona umusaruro cyangwa se tukabona intete zacu hanze icyiza rero kitunza kino torotoro nuko bitewe n'imbaraga zayo dushobora kuva byibuze ku musaruro cyangwa se ku ntete ibiro 400 ku isaha hari n'izigeza muri toni imwe n'igice ku isaha uze ngo niba wahungura toni imwe n'igice ku isaha ibuze niba warahinze amahegitari n'amahegitari ibuze ngo ku masaha 8 ya torotoro iraza gukora ku munsi ibaze nawe kuba wumve umusaruro cyangwa se intete waba ubonye uze ngo rero gukoresha torotoro mu guhungura ni ibintu byiza cyane ku bahinzi nk'ayo muhinzi hamwe koperative mufite izo torotoro nihate kugura na zino mashini zindi bagenda bacomekaho tuzagenda tuzibona ni nyinshi cyane bagenda bacomekaho buriya torotoro ni kimwe ariko n'imashini bacomekaho zindi ni ikindi nk'iyi hungu urumva ko yaguha umusaruro uri hejuru cyane bitandukanye no kuvuga wenda ngo uzafata twa tuntu wenda natwo nitwizeye ngo twa tundi wenda bicara bagashyiramo ikigori kimwe bagenda bakaraga bakara nitwize natwo ariko mu gihe wahinze ibihegitari byinshi cyane aho kugira ngo umusaruro uzagupane cyangwa se uzatinde torotoro yawe yigurire maize shera yigurire imashini ihungura hanyuma uwo musaruro ugire gute ujye hejuru muri rusange rero nibyo nababwira gusa nanone twibukiranye yuko hari indi mashini twabonye mu nyigisho ya mbere yitwa combine harvester cyangwa se isa ibisarurira rimwe iyo combine harvester rero yo ibikorera rimwe uze ngo yo iragenda ikabisarura igakuraho bya bishishwa ikagera gute ikongera ikabitonora niba navuga igakora nk'izo ntete ibyo bitiritiri ikabijugunya hanze hanyuma za ntete zawe zikajya hehe zikajya mu kigega cyawe uze ngo iyo nayo ni iyindi uze ngo icyiza cyayo nanone ni uko urumva niyo hari abandi bantu wenda baba batayifite bashobora kubizana babiturukanye hirya bakazajya bajugunyamo ikagira gute ikabihungura ariko niba ufite umurima wawe ufite niyo mashini yitwa combine harvester yo birumvikana uriho ugenda unyuramo usarura inahungura bihita byikora ariko mu gihe utayifite wenda ufite torotoro gusa gura iyo mashini yindi yo ku ruhande yitwa maize shera uze uyicomekeho design zo ziratandukanye nk'uko nabibabwiye uzasanga wenda imwe hari ukuntu ikoze indi hari ukuntu ikoze ntabwo zihuza nyine uburyo ziteye uze ngo nawe ugomba kugira gute ugomba kureba capacity yayo ugomba kureba ubundi nkeneye iki neza ikoresha n'umuriro birumvikana uze ngo bigenda bitandukana uze ngo ufite wenda ikindi kibazo cyangwa se ushaka
nibindi bisobanuro wenda wazajya uhamagara kuri zino nimero ziri kunyura hano hasi hanyuma cyangwa se ukatwandikira kuri YouTube channel yacu hanyuma tukaba twagusubiza. Murakoze cyane, tuzasubire ubutaha. Mwibuke gukora subscribe no gukanda iyi nzogera iri hano hasi hanyuma dukomeze tugire ubumenyi bwerekeranye n'ubuhinzi.